ahagana saa 12 za mu gitondo n'imodoka itwara abarwayi yerekezaga ku kigondera buzima cy'Anyabitimbo iva ku bitaro bya Mibirizi yakoze impanuka ihanuka muri metero zirenga 500 igwa mu mugezi witwa Murundo uri mu kagari kakize mu murenge wa Nyakabuye. Bamwe mu bahageze imbere aho impanuka yabereye bavuga ko bagerageje gutabara ngo barebe ko aribo baramira, ariko basanga bane bamaze kwitaba Imana. Harokoka babiri muri batandatu bari muri imodoka yamuhamagaye ko umushoferi aragitera kuka yicaye ahantu ati mugabo ngo tuvugane umugabo agira ubwoba ari rukasubira inyuma ajya guhuruza. Nibwo abaturage nyine twese tuhaza dusanga impanuka yabaye mbo dutangira gusunika ture ko harabo twarokoramo mbo ubwo umushoferi yarakiri muzima n'undi n'undi muganga umwe w'umudamu tuba tubakuyemo mbo tubatwara kuri Centre de Santé Nyakabuye bahita batwara Imibirizi, ariko twamaje gufata amakuru y'uko bamaje kubatwara Butare ko bagihumeka. Umodoka arimo abantu batandatu, hararimo umushoferi n'abaganga batatu n'umukozi urerera umuganga n'umwana uwo mukozi arera, ariko umwana yayitabye Imana n'abaganga babiri n'umukozi abantu bashika muri bane bamaze kwitaba Imana gushyikiza isaha. Wo hari n'akana gafite nk'imyaka nk'ibiri n'igice ko twagasanzemo hano mu mazi gutya imodoka yari yakajugunye, imodoka byasabye ko tuyegura nibwo mubona imeze gutya, ariko yari yakubise urubavu hariya noneho ubwo bisaba ko tuyegura tuyizana hano. Ubwo rero nibwo mubona gutya benshi bavuyemo bapfuye, aba umuntu turi kubara ko wenda adashobora kuba yagira ikibazo cyane agapfa, ariko amaguru nayo yavuyeho buriya sinzi uko bari bubigenze, abaganga nibo babizi. Ubwo ni shoferi cyakurikiyeho kindi basaba bavuga ati imodoka ubwo abantu bamaje kwajya akabari benshi nekafata icyemezo cyo gutumiza amashoka bahise atagure n'uwo batari kubona wese bamukora nk'uko abantu kwabona byabagoye. Umuvugizi wa Traffic Police ni Superintendent of Police Irere Irene ahamya aya makuru ndetse akemeza ko kugeza ubu yahitanye abantu bane naho babiri barimo na shoferi wari uyitwaye bakaba bari mu bitaro. Ni impanuka yabaye saa 12 za mu gitondo aho imodoka usanzwe itwara abarwayi ambulance ya ikigo nderabuzima cya Nyabitimbo mu karere ka Rusizi yaritwaye n'Igena Theogene, yari kumwe n'abanasi batatu hanyuma n'umwana w'umwe mu banasi n'umukozi we. Yabereye rero mu karere ka Rusizi mu murenge wa Nyakabuye mu kagari ka Kiziho mu mudugudu wa Bunyereri. Yambiransi ifite plaque GR 134E. Yageze rero aho ngaho umushoferi ati umuhanda agwa epfo mu kagezi kitwa mu mugezi witwa Murundo nko muri metero 450 uvuye ku muhanda. Shoferi yacitse akaguru hanyuma umwe mu baforomo nawe arakomereka hanyuma abandi bane bitaba Imana. Senior Superintendent of Police Irere akaba asaba abatwara imodoka cyane muri iyi mihanda mibi kugabanya akaruro gake na file, gusanga iperereza rirakomeje kugira ngo bamenye impamvu nyamukuru yateye impanuka. Akimana Ernest, BTN TV, i Nyakabuye mu karere ka Rusizi. Gutabaza ni kose kuri bamwe mu babyeyi bafite abana babo boherejwe na leta kwiga kuri Remera Catholique. Iminsi bayitatu aba babyeyi basiragira kuri iki kigo nk'uko bamwe mu bo twasanze baje gusiragira kugiraga aba bana babo bashobore kuba bakwandikwa babidutangarije. Yewe ikibazo dufite ni uko batwimye babyeyi kugira ngo tujye gushaka ibikoresho by'abana kugira ngo babatangire. Twatangiye kuwa kane, kuwa gatanu kuwa kane twaraje baratubwira ngo tuzaze kuwa gatanu turaza. Batubwira ngo tuzaze kuwa mbere, none tuje nanone batubwira ngo tuzaze kuwa kabiri. Turabona rero dukomeje gusiragizwa kandi abana bacu batiga byatuyobeye. Reba ababyeyi bagandagaje hariya mu biti wababonye, ntabwo barimo gutekera abana babo, ntabwo barimo kugera gute. Buri munsi niko baza aho twari twizeye ko uyu munsi ari kuwa mbere wenda badukorera. Ikibazo dufite ni icya abana bacu. Kuwa kane twaje ahangaha tuhahurira turi imbaga nyamwinshi n'abana, tugeze aha ngaha baratubwira ngo ni tuzaze kuwa gatanu. Kuwa gatanu tuza aha ngaha baratubwira ngo ni mutahe muzagaruke kuwa mbere. Kuwa mbere turaza, nta kintu turimo kwikorera. Abana bacu amasomo arimo kubacika, kandi ikindi nongeyeho hano hari ababyeyi badufite abana bakeneye gutekerwa saa sita bataha
ba primaire mumaze iminsi gera kuri ne kuri tumaze iminsi 3 tuza hangaha natwe twari tuze gucaka kandi baratubwiye ngo tuzagaruke mbese ngo tuzagaruke ejo umuyobozi w'ikigo hari twebwe kwa gatatu twaja tuje kuri umwana bamwohereje kuri iki kigo kwa gatatu turaza kwa gatatu tuje baratubwira ngo tuzagaruke kwa gatanu kwa gatanu nanone turagaruka baratubwira ngo tuzagaruke kuwa mbere none nabwo turahageze ngo twakira na uhare ngo niturindire ngo igihe ari buzire ubwo turategereje twagiye ku bindi bigo aratubwira ati imyanya y'abana banyu iraharaho twagiye tubohereza n'urwahara bakomeza basaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya iki kibazo kigakemuka maze bakibaza leta koko niba yakagombye kuba yakwigiza ibihe byo gutangira inyuma by'amashuri kugira ngo abashobore kuba bakitegura ahubwo ni batubwire ministeri niba arahinduye itariki yo kugira ngo abana bazatangira mu wa mbere bazatangira kwebwe n'icyo kibazo dufite nuko abandi bana amasomo arimo kubasiga iyi mikorere mibi ni ukugira ngo bashake abashakire abana bacu imyanya bayiha abandi amaherezo nyine turabona no kwitabaza leta kuko nta kundi twabigenza niba se nesa yaratwohereje abana ahangaha twahagera ntibabakire ubwo urumva ibyo ngibyo ari byo twabyihanganira turasaba ngo mutuvuganire murebe ibi bintu aho biva naho bijya mutubarize ese ko mwaduhaye ko abana baziga kuwa kabiri bikaba bigeze ese nka leta abana bacu barongera badushyiraho indi minsi abana bacu ngo bitegure tubashakire ibikoresho murasaba iki muri rusange turi gusaba nibabakire baduhe babyeyi tumenye ibisabwa tubigure ni mu gihe ubwo twari turi kuri iki kigo cy'amashuri twagerageje kuvugisha umuyobozi wacyo nitwamubona tuvugana n'ushinzwe amasomo kuri iki kibazo mu magambo yadusubiza agira ati nge nitwa Ndesabye Olivier nshinzwe amasomo kuri GS Remera Catholique ariko kugeza na n'ubu ikibazo dufite no kubona liste iturutse muri Nesa y'abanyeshuri tuzakira liste baragaragaza ko n'undi abana babo babohereje kwiganga ababyeyi bo bafite abana byo nago mbihakana ko systeme babo muri systeme barimo ko babohereje hano ariko natwe tugomba kugira urutonde Nesa yaduhaye tugahera kuri urwo rutonde tubakira kuko ubu ni tutangira kubandika Nesa nayo ikatwohereza urutonde uwo tutanditse n'ubundi azajya kuvuga ngo banditse mbere y'igihe hari liste itari yaboneka iyo liste niboneka abanyeshuri turabakira cyangwa se Nesa nitubwira ati umunyeshuri wese twohereje aho mu mwakire turabakira ariko kugeza ubu nta murongo ufatika twari twabona twarinze dukubuka kuri iki kigo cya Remera Catholique ku isasaba n'igice aba babyeyi nta cyizere bafite yuko abana babo bashobora kuba bakwandikwa nabo ku munsi w'ejo bakazatangirana amasomo nk'abandi gusa bakagaragaza ko n'ubundi bigoye kuba ku munsi w'ejo bahita batangirana amasomo nk'abandi Remi Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali ngiye maze kurwana nabi inshuro eshatu abadaso babiri n'umunyerondo umwe nge nararwanye rwose abantu barahurura kandi karita ndanayigendana sinanayisiga mu rugo sibyo nge byambayeho usibye ko namurushije imbaraga aba ni bamwe mu baturage bakoresha isoko ryo kwa Mutangana ahazwi nka Nyabugogo bavuga ko bagomeza kugenda bahohoterwa n'abanyerondo ndetse n'abadaso ngo babafata ku ngufu bakabasaba kuba babereka ngo inkingo eshatu baba barikingirijeho aho bavuga ko ngo bakomeje kugenda baharenganira nge nanjye bikunda kumbaha kenshi sindwana n'abapolisi ndwana n'abanyerondo n'abadaso kandi nari ikingije hari igihe mba ndi kwambuka nk'umuhanda ukajya kubona umunyerondo akagutangiramo hagati y'umuhanda mu moto aterekana ikarita ko wikingije nkamuga ati nari ikingije ngo banze ubyerekane najya kubimwereka ujye mureka gukoresha ibintu imbaraga uhagarara uvuga ati erekana ko wikingije ubundi utambuka ugenda icyo kintu rwose dukunda kurwana nge ndwanye n'abadaso babiri hano n'umunyerondo nge bimaze kuba hano rwose abantu barahuruye turarwana pe kandi nari ikingije inkinga eshatu n'urwa kane ni ruzanza rwikingije kuko nta n'umuntu wigeze amata kubyikoresha njye wabyikoze bibashyiraho abapolisi nibo babikora mu buryo bujyanye neza kuko abanyerondo bafite umuco mubi arasa yambaye sevire mukaba mwanarwana ugira ngo ni mugenzi wawe urumva cyangwa ukagira ngo ni igisambo akakwaka telefone cyangwa akakwaka umuzigo wa mungane nk'uyu mubyeyi bintu ari kuvuga uranguye imari yawe uyihaye umukarani wenda uyijyanye mu mujyi uramushoreye ngerekana ko wikingije kugira ngo umukarani ayobye wa muzigo wawe noneho niba wirukanze aragufata nk'utari ikingije n'ubundi mu Rwanda n'ubundi wa mukarana kuri gitanishije umuzigo wawe
uratambuka bakagutangira bakagufata ngo bereke ko wikingije babangamira abantu benshi cyane kandi umuntu aba yarikingije cyakone ukabona umuntu aragutangiriye atinyereka ko wikingije ukamubwira uti se ko udupapuro tuba twadusize message irimo hano ndi kwihuta washobora ngo ubirebe agahita kwambura telefone kibaza se abakwambuye telefone ngo bigende bite nge byambayeho usibye ko namurushije imbaraga nka niruka akabura ukuntu amfata siri mwese kabiri kandi bikunda kuba hanga kwa mutanga none se ubwo umuntu akwambuye telefone yawe wigendera nta mbaraga bakoresheje bakomeza bifuza ko inzego bireba ngo zamanuka ngo zikaba zareba iby'iki kibazo ngo ndetse byanakunda bakaba bahazana ngo urwego rwa polisi ngo uko aba banyerondo ndetse n'abadaso ngo bakomeje kugenda ngo babahohotera ikiza rero aba polisi abari bo bazabishyiraho mbere yuko binjira hano mu muryango berekana ikarita yo kwikingiza nimba umuntu yibagiye ikarita afite telefone bayikira muri mashini bareko ko yikingije ntaga abantu bose bibaka aho kugira ngo aba banyerondo bagere ngo baduhubuza turarwana tuzagira kwiruka turwana nabo turi gurangura ducuruza tunarwana nabo ngo mu kwikingiza nibashyiraho abapolisi nibo babikora neza rwose rwose nibwo bufasha nge nasaba bashyiraho abapolisi afata inzego zo hejuru zibishinzwe bagashyiraho wenda nabo bapolisi bakavuga ati mujye kwikingiza abatarikingije izo mbaraga zo nago bakwiye kuzikora jyewe mbona icyakorwa nibashyireho inzego zibishinzwe menye ngo ahura haca ubereka cya gipapuro uziko hari n'igihe umuntu agukanga ukagira ngo ni igisambuka niruka ukaba wagwa no mu modoka BTN TV yifuje kumenya icyo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima avuga kuri iki kibazo gusa n'ibyadukundira ariko iyo bidukundira twari kumubaza niba hari amahugurwa bateganya guha aba banyerondo ndetse n'aba badaso kugira ngo aka kazi bakora kajye kagenda neza ibi kandi bibaye nyuma yaho umunyerondo yuriraga imodoka ashaka gukuramo umuturage wari winjiye muri iyi modoka ngo yanze kwikingiza kubera ikibazo cye bwite yari afite uyu munyerondo agahobuka hejuru y'iyi modoka akikubita hasi akagwa igihumure ibi bisaba ko iki kibazo cyakurikiranwa mu maguru mashya kugira ngo ibi bigaragara ahangaha bibe byacika ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.